Bati nyagukubitwa n'inkuba uri he? Banguka imbeho iranyishe. Wabaye iki? Akose ushaka kunciraho urugi? Aso watetema vuba ukavuga nki? Nari ndyamye papa na mama nyine nabo baracyaryamye, ariko mama yarambwiye ngo ninze nkubwire ngo wadutije ikibiriti. Ano masaha se? Gira vuba vuba ubwo imbeho iranyishe ngiye kuryama nyabo. Ako se ubwo kuki badatumye se Bosco umusaza wawe? Babyanze kera ni ikinyabwoba, uzi ibihungu bisigaye biriho kuri iki gihe. Ni ibinyabwoba kubi, umuntu utinya n'ikinyabwoya. Reka nkikuzanire gumaho. Waretse nkoza bati gumaho nkuzanire ikibiriti, ariko urashaka. Reka nkwereke aho kiba. Nase bati ninjire. Sindi kugushakira ikibiriti. Reka nkwereke aho ukibika. Nyine ndi kukubaza ririya bara rya hariya rirerurutse cyangwa rirenda gusa n'ibitaka? Ese waje kureba amabara ko waje gufata ikibiriti? Bagutumye iki? Si ikibiriti bagutumye se? Gusa nyine gabanya utugambo. Si bagutumye ikibiriti? None se ubundi ninde wakubwiye ko nshobora kugera mu nzu yawe nkasohoka amaramasa? Ushaka ko rwambikana se? Okay. Kano kantu ni agakiza uko twebwe tuvomesha inuze akabindi. Nyine ngwino nkugeze ku rusasiro, si uvuze ko utasohoka amaramasa se? Unjyane ku rusasiro. Nyine ngwino nkubage. Gusa si byo byari binzanye ariko ngezayo. Gabanya, ariko uvuge gake. Ngwino nyine. Ngehe. Ngwino nyine ku gitanda nyine nkubage. Umbaga se ndurukumva. Kuramo nyine. Kuramo. Ariko ase waje kugira ute? Narenje kukuramutsa ngo name n'ikibiriti. None se wabonye umuntu? Bati. Agakobwa. Bati. Reka mushimire nyine. Oya, hari igihe mama wanjye papa ajya amujyana mu cyumba mwumva papa ari gukirigita mama atangirigita bati. Nyine icara ku bintu. Icara. So nyirigite. Nyine icara. Ngaho kuramo. Kuramo. Bati, kugiye kunkuriramo inkweto ugiye kubigenza ute bati? Si ntabwo uzi ko ntabyo uzi. Ntabyo uzi se? Gusa ngewe nditonda ibi bintu ugiye kunkorera. Ndagira gahora ariko ndajya manuka ruranti gake gake. Kumva? Umanuka ujya mo imbere. Gake gake. Urazi? Suzi yuko nyine ubwo iyo umaze bati uretse mubwira bati reka mbanze nguterere akanyamakuru numvishe bati ibi bintu. Mbese waje gukora iki? Bati reka mubwire bati nyine reka mbanze nkubwire. Reka nkubwire bati. Umva wakino gabanya induru. Vuga gake. Bati reka nyine nkubwire sitari reka nkubwire akantu nabonye papa nyine reka nkubwire ibintu by'abagabo reka nkubwire. Uretse. Uri hariya wambwiye ngo ntiwakwinjira mu nzu y'umusore ngo usohoke ntacyo ujyanye, reka ngo hati intoki nyine. None cya kibiriti kimwe nigendera. Cya kibiriti? Ubwo se urumva nta kigo wageze hano? Wapi ninjiramo nzi ko byoroshye none ndi kubona ibyo nitaga ikiziba bibaye uruzi. Umva nkubwire. Ntabwo wagera nakojejemo na rimwe. Ubwo se ubwo ariko aribwo bakozamo imbere ubundi bakavuruguta. Ndi kumva ndi kwaka mwana. None uretse mbanze nkubwire ka kandi bati. Ngambwira. Ubwo umugabo nyine bati pfuka nkanyinjira isoni ntukoremo. Vuga vuba nyine. Ako ntugire icyo ukura mu ipantaro. Nyine vuga vuba twumve. Ubwo iyo umugabo nyine haraguze gutyaza. Nyine reka ngucyarizeho. Reka mbanze nkubwire. Ubwo gutyaza nyine urusyo ruba rugaramye gutya ariko mo hasi haba harimo akanogo kareka mu tuzi. Noneho uyisohorera mu rwubati, ugatangira ukajya ugenda utyaza hariya gahoro gahoro utyaza inyuma, wabona yatangiye kwaka umuriro ugahita utura muri twa tuzi nyine, ugasanzagiza ugahita ukuramo inkota yawe ukayongera ukayikubita mu rwubati ugahita wigendera. Sigasekeje? Karasekeje. Noneho ntangire nsya gake gake. Mpere hano. Urabona ibyo ngibyo si uko nguko babikora, babikorera ku Wakicuturajya mu gihe ntabwo nzi Ikinyarwanda. Wavuze ngo ngende gake ngo ntangire nsya gahoro. Batisi we yagenda utavuze induru Batisi. Si uvuze ngo nsye gake gake ningeramo hagati ngeze ku kanogo urumva karimo n'utuzi. Udutoramo utuzi ugakubita. Bite nturamo nkubita. Utyaza. Oya bati ntabwo Batisi ngenda avuze induru. None se ubundi sibyo mu Kinyarwanda urusyo ukumva ingasire, ubwo ndi ingasire wowe urusyo, nanjye ngewe ingasire ishinzwe iki? Si ugusya. Ugusya kuko nari amasaka Batisi. Ako uko wacyumanze wowe uravuga ibintu warangiza ukabihimba. Batisi neza ko birakariye. Ngaho rero tubyoroshye. Shwanyarikaga. Ndakura Batisi. Ubwo nkawe kujya utiyubaha. Ntacyo. Wamahirwe n'ubuntu nkijije inkiko. Hari aho nari najya se. Bano umwaka wawe sohoka. Oya akabiseka hari aho kajya. Twumvikanye sibyo? Urwo rusyo rwawe ruhaguza urucyuri wanyu sibyo? Oya imbaga mbi ntizijya ziva mu nkono. Mbabarira sibyo? Ntabwo nshaka ko abaturanyi bavuga ngo narongoye umuntu. Hari itogo kugenda. Wowe ntacyo umaze haguruka. Sitwumvikanye se? Wavuze ngo mureke nakuretse. Ngaho haguruka ugende. Taha. We gusa weza naka. We usicheze na mimi. Sibyo? Ugucheze na kumia. Eh, attention avec moi. Stand up. Eh? Taha. Reka nkubwire. Nta bira byose nakora. Ahasigaye nagusabye uranyima none ndakunogora n'ijisho rimwe. Sibyo? Haguruka. Dore mbabarira. Ngaho mbabarira. Sibyo? Utananira n'umwaka. Haguruka. Vana ubuno butandiko bw'ububero bwawe hano utahe. Reka nkubwire Batisi. Reka gushinyika, haguruka utahe. Nyine njyewe wigira intambara biriya byose nyine kwaba kugira ngo nisetsasetse subize se ko banga nyine barijijisha bakanga, ariko kwari ukugira ngo uhite usumira undyamishe uhite ubirangiza. Ntabwo ngibishaka rero ngaho utahe. Aya Batisi ntabwo ni ukuri napfa kugenda uko byibone nasurumva nagenda kenyege. Ndagukubita nicyo gisigaye. Ntabwo nkubita ahubwo njyaho ubisozi. Njyaho ubisozi papa na mama bari batabyuka bakangura Batisi uwaretse. Naho njya. Batisi uwaretse. Batisi wanyuriye. Batisi wanyuriye. Ndizera ko nta buntu bwawe atayi hano. Sibyo? Izo njaba zawe. Batisi nasumbwiye ko ugiye kunkurira mwaho ngaho. Batisi wambangejeho rimwe gusa. Batisi wanshogongeje Batisi. Ntabwo ngiye nshaka gusogongera ubwo busaka.